Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi basuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard. Turi kuwa gatatu ku itariki ya 10 y'ukwezi kwa karindwi muri 2024 ndabasuhuje ndagira ngo ngaruke ku kiganiro Perezida Kagame ejo yahaye abanyamakuru ari ku murindi wa Byumba na Kongo ni ku murindi wa Gicumbi. Muri icyo kiganiro amagambo Perezida Kagame yavuze kuri Victoire Ingabire ni amagambo yuzuye ubugome n'agasuzuguro bundengakamere. Reka mbibereke ayo magambo, reka twumve Eric bagira ubuso ku ijuru ry'Amerika uko ayasobanura mu magambo ye, hanyuma tubone ubukomeza. Ageze kuri Madamu Victoire Ingabire Umuhoza, umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bwe, icyarimwe n'umuyobozi w'ishyaka Darufa Umurinzi ritaremerwa n'amategeko, Perezida Kagame yamuvuzeho muri aya magambo. People like the Ingabire is like the, you know somebody Ingabire, this small woman of a genocide, you know. Abantu nka Ingabire ni nka Ingabire muramuzi, kariya kagore gakomoka ku mujenosideri, ariko bo bashaka ko isi yose yemera ko ari akantu gakomeye katavuga rumwe n'ubutegetsi. Mu kuri bifuza ko ariko kaba perezida w'u Rwanda, kandi nako kakabyemerwa, kaba kari buri hantu gatanga amasomo, ariko ibisi ibintu by'u Rwanda nta munyarwanda wakwemera ibyo. Ariko abo hanze bari abanyamakuru bishyize hamwe, harya bitwa gute, inkuru zibujijwe. Aha, birabujijwe kugira icyo uvuga kuri Ingabire. Mu kiganiro ijwi ry'Amerika yagiranye n'umunyapolitiki Ingabire Victoire Umuhoza, yagize icyo asubiza ku magambo umukuru w'igihugu yamuvuzeho. Ndatangaje nyine kumva umukuru w'igihugu akoresha aya magambo, ariko nje mu burere nahawe no kubaha umuntu uwo ari we wese, bikaba karusha ari umuntu mukuru. Perezida Paul Kagame aranditse mu myaka ndetse n'umukuru w'igihugu, ntabwo rero nasuzanya nawe nkoresha imvugo nk'izo yavuze. Ariko navuga mu minsi yashize ari mu kwiyamamaza, yabwira urubyiruko ati mujye mureba abantu bababwire ibintu bitari byo, mubare mu maso mubwire ko atari bo mana. Nuko kubwira ko umuntu ari akagore gato cyangwa nta muntu wiremye ngo yihe uburebure cyangwa ubugufi cyangwa ubunini. Ndi yacira ukwiri kandi ishimira Imana uko yandika. Kuko badashobora gutegeka u Rwanda kubera inkomoko ye nk'uko Perezida w'u Rwanda yabivuze, Ingabire yadusubije muri aya magambo. Ngira ngo hano Perezida wa Repubulika yibagiwe icyo itegeko nshinga rivuga. Ingingo ya 27 yo mu itegeko nshinga, oya ni ya 29, icyaha ni gatozi. Ntabwo rero naryozwa ibyaha by'ababyeyi banje, usibye ko namwibutsa ko nta muntu n'umwe bashobora kuvuga uzwi n'abaturage mu bitaro bya Butamwa aho mama yakoraga ngo bavuge bati uyu muntu yiciwe mu bitaro bya Butamwa kandi yishwe na Dusabe Therese. Ibyo barabizi ko ari propaganda politique. Icya kabiri, kuba yavuze ngo ntabwo nshobora kuba umukuru w'igihugu, aha naho yibagiwe ingingo ya 27 y'itegeko nshinga, kuko ivuga ko abo banyarwanda bose bafite uburenganzira bwo kugira uruhare mu buyobozi bw'igihugu kandi bafite uburenganzira bungana. Bagira ubusa ijwi ry'Amerika i Kigali. Mwabyumvise Perezida Kagame aravuga ati ako kagore kagufiya kavuga ko ba genocidaire ni ibintu bikomeye cyane. Reka dutangira ngo aravuga ati nta kagore kagufiya. Biriya bintu ni bya bintu abatutsi b'intagondwa bavuga ko umutu wese nyine abari kagufiya, abari nta gaciro afite. Ibyo bintu ni ibintu muri zera ntagondwa nyine, ndavuga intagondwa kuko abatutsi bose ntabwo ari ko bameze. Ariko Kagame ni intagondwa, niba abantu b'intagondwa nyine bakuze bafite iriya ngengabitekerezo yo kumva ko umuntu atari umuntu. Ibyo ngibyo ngiye kubaha ingero murebe ko iriya ngengabitekerezo muri FPR yari irimo. Nongeye gusubira mu mateka ya FPR, nsanga nk'umugabo witwa Gerard Prunier yanditse igitabo. Niwe iki gitabo cye harimo havuga ibintu bya FPR cyane, cyitwa Histoire des Génocides, ariko yabyanditse no mu yindi nyandiko yitwa Pour une histoire du Front Patriotique. Iki gitabo rero ku ipaje ya 187 aravuga ngo mwumve ukuntu nyine muri FPR hari harimo intagondwa bafite n'ingengabitekerezo nyine yo gusuzugura abahutu. Aravuga ngo nyine bashatse abahutu kugira ngo bafashe urugamba, akavuga ati ariko muri bo, ati mu bantu ba FPR b'intagondwa mwumva ukuntu abivuga. Aravuga ngo malgré son idéologie progressiste, aravuga ati FPR nyine yibivuga ivuga ko mbese
itera imbere iteza abantu imbere. Le FPR compte parmi ses membres, aravuga ati nyamara muri FPR harimo abantu un nombre considérable de partisans de la suprématie tutsi, ati harimo abantu bumva ko abatutsi baruta abandi, akavuga ati pour lesquels les Hutus ne sont que ramassis de paysans méprisables et arriérés. Aravuga ati burya muri FPR harimo abantu babona umuhutu ko ari umuntu arriéré ni nk'umuntu udafite ubwenge w'ikigoryi. Hanyuma akavuga ko ari ramassi ni nk'ibyatsi umuntu se yavuga ko ari bivobagane ni nk'ibyatsi mbezi bye ramassi ibintu baramasa hasi ibintu batoragura. Hanyuma akavuga ko ari desarriere. Iriya filozofi rero Prini yavuga ko muri FPR harimo abantu bameze batyo, niyo ngiyo Kagame arayerekanye hariya. Ntabwo wabona umuntu muzima ngo uvuge ko kariya kagore ngo kagufiya, urumva ni ibintu biteye ubwoba. Victoire Ingabire yamushuje ati ngewe narezwe neza ntabwo ntukana, ariko murumva nyine ibintu bya Kagame harimo ibyo bintu by'ingengabitekerezo. Ariko ducukumbuye wasanga no mu muryango we nubwo avuga ngo Victoire Ingabire ngo avuka ku bagenosideri, Perezida Kagame ukurikiranye aho yavutse ahubwo wakumirwa, kuko mwibuke ko nk'umuryango wabo tubonamo Kanjugira n'umuntu mu mateka yisha abantu benshi, ntabwo kandi akabica ko ari abahutu. Murumva nyine ko ya ideologie genocidaire arimo arega Ingabire ngo avuka mu bagenosideri. Mu muryango wa Kagame niyo umuntu ayibona. Ndetse umuntu witwa Bernard Ruga mu gitabo cye cy'amateka y'u Rwanda aravuga ati uriya Kanjugira yari gitangaza, atabahutukazi ba mbere bisave bagiye kwigagata igisimu. Kanjugira ngo yaravuze ati mu baca amabere mu yuzuye igitebo muyanzanire. Yabivuga baravuga ati nagiye kureba muri za DR z'abapadiri ba kera bisave, ati nimwe nabibonye. Ati urumva Kagame niba Kanjugira Kagame n'umwisengeneza wa Kanjugira. No kuvuga rero ko ushaka kureba abakuranye ideologie y'ubwicanyi yo kwica abantu bakurikije icyo ari cyo, ubisanga mu muryango wa Kagame, ntabwo ubisanga mu muryango wa Ingabire. Ingero ni nyinshi. Twibuke ko Kagame avuka kuri ahubwo umujenosideri mu rwego rwo hejuru. Rutagambwa aho yari ibwami muri hafi za 50 kuva muri 57-59 bishe abahutu benshi cyane ko bari batangiye gutera hejuru, bakavuga bati nimureke abantu nabo abahutu nabo n'uburenganzira bwabo. Icyo gihe babirayemo barabishe mu bantu bagiye babica harimo se wa Kagame. Marara arabivuga neza mu kiganiro yigeze kugira kuri X Space. Ni mwumva uko avuga ibyo bintu. Ngewe mvuga ku mugabo w'umunyarwanda n'umudamu w'umunyarwanda maze gukweza imyaka 6 barambwiye ngo ndabaragomba kundaga inkota. Iyo nkota ngo yari yarisha abahutu muri 59 ndetse ngo ko ari byo uzayitwara, ngo akaba ari nge ujya kongera kwica abahutu. Nukuvuga muri 94 nagomba kuzana iyo nkota, cyangwa muri 90. Iyo nkota koko yari hari mu rugo, ariko barayindaze ndayanga. Mpamvu nayangaga nuko numvaga ko atari igikoresho numva nkeneye mu myaka yanjye. Ndayanga. Iyo nkota yari yarishe Secyugu yari umuhutu w'umukire ku ngoma ya cyami. Sogokuru wanjye yari umuntu ngo wari ufite responsibility bwami, ngo kandi ngo bafite icyo bapfana n'ibintu nk'ibyo ngo by'ibikomangoma whatever. Iyo nkota barayihungana bayigeze i Bugande, ngo bavuga ko bagomba kuyiraga ngo Nobo Marara. Ndayanga. Icyo yatayiraze mukuru wawe Nobo, icyo yatanye mukuru wawe yari yaragiye muri Enera. So ntumbaze ibibazo byinshi cyane. Ngenda ndashaka kuvuga ikintu cyo nari ndimo gukura mu byo mwe mwaganiraga. So iyo nkota ndayanga, kandi iyo nkota n'ubu ndacyayanga. Ntabwo nzi naho iri, nzayibaze mama. Kandi abo bicaga muri icyo gihe cyo guhunga kwa 59 bica abahutu bari bakize muri icyo gihe, byakorwaga na Nkuranga
na sogokuru wanjye na data wacu wundi ntashaka kuvuga, ariko kubera ko akiriho, ariko babikora ku nyungu z'umwami kugira ngo basenye abahutu bose bakize icyo gihe. N'ubu nibyo birimo gukorwa, ubu bwo barasenya abahutu n'abatutsi. Nasubiye rero mu mateka ngaragaza amateka yanjye nk'umuntu, bivuga ko hari abantu benshi cyane bakomoka muri gurupe yanjye, ntabwo nshaka kuvuga amoko, bagiye bahisha ukuri, na cyane cyane nibaza uko kuri kwahishwe kubera inyungu za politike, ariko njye ntabwo ndi umunyapolitike, bivuga ko ibintu mbivuga uko biri. Ariko ikintu kibabaje cyane ni uko abanyarwanda hari ukuntu bagira gutya bakagira ipfunwe. Ni ukuvuga ngo uyu munsi njyewe nibanshyiraho ibyaha bakanyita ibyaha byinshi cyane, cyangwa se niyo naba narabikoze, umwana wanjye se ahuriye he nabyo? Ahuriye nabyo kuko nibyo nababwiraga mu kanya byerekeranye n'izo nkota cyangwa se n'ibyo byose, hari imirongo myinshi cyane ntaba navuze. Byose babikoraga bari kumwe na Rutagambwa se wa Kagame. Ni nayo mpamvu yiyumvamo ko ngo agomba kuba umuyobozi w'u Rwanda kugeza ubuziraherezo. Uriya Secyugu n'ubu aravuga, iyo bavuga ukuntu bamwishe usanga biteye ubwoba. Aravuga ngo Ronome Secyugu, iyo bavuga ukuntu bamwishe, ndabisoma ahangaha n'ibyo nakuye muri Tanuvo yo kuri 24 y'ukwezi kwa 12 mu 1959. Aravuga ngo Ronome Secyugu, commerçant à Nyanza et père de 5 enfants. Secyugu nyine yari umucuruzi Nyanza, afite abana 5. Il fut assassiné chez lui le 6 novembre 59. Bamwishe ku itariki 6 z'ukwezi kwa 11 par les hommes faisant partie des danseurs du roi. Abantu babyinaga mu ibwami, muziko Rutagambwa rero nawe yari intore, no kuvuga rero ko Rutagambwa yabategekaga. Hanyuma ngo lors d'un procès qui a eu lieu, la description de la façon dont il a été tué fait frémir. Il y a procès rero mubibona mu gitabo cya Jean René Hubert, muzagishaka kuri murandasi, umuntu akibona ku buntu. Aravuga ati ibintu uko bamwishe mu manza zabayemo biteye ubwoba, ça fait frémir. Umuntu aratitira yabisomye. Aravuga ngo iki? Aravuga ngo les assassins ont fracturé la fenêtre avec une hache. Abishibe baragiye bicurugirwe barusatuye n'ishoka, et sont entrés dans la maison, binjira mu nzu. Secyugu se cacha dans une armoire. Secyugu yihisha mu kabati. Débusqué, le mutwar rw'Evu enfonça avec sa main une flèche au milieu de l'épaule. Umutwar rw'Evu rero aramubonye mu kabati, amujomba icumu, amujomba umwambi au niveau de l'épaule. Ni kuvuga rero ko yafashe mu rwano, ajombamo icumu, ajombamo umwambi. Hanyuma ngo uwo ni umutwar rw'Evu nyine wamujombye kira uriya mwambi mu rutugu, ngo tandike son collègue Nzakamwita l'acheva avec un coup de hache à la nuque. Undi mutwa witwa Nzakamwita amukubita ishoka ku gakano. Aba bantu n'abantu bari boherejwe na Rutagambwa se wa Kagame, nuko Marara yabivuze. None Kagame aravuga abandi yamanje akivuga. Ise wa Kagame rero n'umwicanyi ruharwa, ndetse nuko yahunze ubundi bagombye kuba baramucira urubanza. Ntabwo ari byo gusa, dukomeje kuvuga by'imiryango. Umuntu yavuga ko Kagame n'umwega, abega muzi ishyano bakoze, bisha abantu, bisha abanyiginya karahava kugeza igihe rwose igihugu cyacuze imiborogo. Ibyo nabyo umuntu yabibona mu gitabo cya Yani Vansina, yerekana ubugome bw'abega
Kagame avukamo ku rwego rwo hejuru. Ibi ngibi mbivuze ntabwo ari ugushaka gucukumbura iki, ariko ni ukwerekana ko Kagame yavuga ngo Victoire avuka mu bagenosideri. Kagame ahubwo we wavuga ibye, ngira ngo wavuga iby'inzu cy'ubukini bwaribwa ni bya bindi kandi ngo banegurana ari intege banengitirora. Ibyo umuntu yabikomeza by'agasuzuguro byo kumva Kagame ko agomba kugira ku gasuzuguro. Ibintu by'agasuzuguro cyane cyane umuntu yakongera akabibona mu gitabo iki gitabo cy'abaributsamaniraga cyitwa Inarchéologie de la violence dans la région des Grands Lacs. Muri gitabo Inarchéologie de la violence baributsa avuga mu kintu gikomeye cyane yashaka kwerekana iriya ngengabitekerezo y'intagondwa nkeya z'abatutsi zasuzuguraga abahutu. Mbese iyo filozofi iyo ngengabitekerezo Kagame aracyayifite, yumvise ariya magambo avuga ati ingabire n'akagore. Kagame kandi nawe umuntu nta nubwo yamwita umugenosideri, ararenze kuko ubwicanyi bwe burenze ukwemera kuko reka dufate akiri Bugande tubibona cyane cyane mu nyandiko z'umugabo witwa Remigius Kintu. Remigius Kintu ni umuntu w'umugande wanditse ibintu byinshi ku Rwanda cyane cyane, ariko azibariye aba Kagame n'abandi, yanditse ibintu byinshi cyane. Mu magambo make avuga ko Kagame ayiteka inzego z'ubutasi yafataga abantu akabashyiraho nka plastique bagapfa nta mwuka bafite, cyangwa se akakujugunya muri kasho, akagushyira muri kasho imfunguzo ngo za kasho akazijugunya ugapfiramo. Ni byinshi. Noneho kandi akavuga ati Kagame amaze gufata ubutegetsi yashyizeho ibintu byo gutwika abantu. Urumva n'abahutu yatwikaga. Nabonye nkangaha muri IDC Newsletter ni ikinyamakuru cyandikwaga n'uriya Remigius Kintu. Aravuga ko mu kwezi kwa 4 mu 1996 umwongereza witwa Nick Gordon yavuze ko Kagame yatwikaga abantu bakoreshaga peteroli, bagakoresha za crematorium ni ahantu batwikira abapfu. Ngo babikoraga at several locations, babikoraga ahantu henshi. The victims are Hutu men, women and children of all ages. Abantu bari abagore, abagabo, abana b'imyaka yose inyuranye. Hanyuma akavuga ati abo bantu bagiye batwikira mu ishyamba rya Nyungwe, ndetse bakabatwikira na za Gabiro. Ibi byose ariko ni Kagame kubera ko icyo gihe niwe wategekaga hari bariya bose. Biriya bintu byo gutwika abantu kandi ntabwo ari we wa mbere wabivuze, uriya mugabo undi wabivuze ni umugabo witwa Stephen Smith, ni umunyamakuru muri Libération, ubu ngubu ni professeur muri université muri Amerika. Yavuze Okando Gabiro le corps était brûlé et resté enterré au bulldozer. Iyi ni Libération yo kuri 27 z'ukwezi kwa kabiri mu 1996. Ahangaha gutwikira abantu muri Gabiro muziko babivuze igihe kirekire, ariko uyu munyamakuru we yagiye arabibona. Iyo ukomeje gusoma ingibi aravuga ati iyo wajyaga kwegera Gabiro wumvaga umwuka wose uranuka nk'inyama zokeje za brochette kubera nyine abantu batwikaga. Ibi byose kandi Kagame mu 1996 Kagame niwe wategekaga. Ni ukuvuga rero ko amakamyo ngo yagendaga buri munsi. Uyu mugabo aravuga ngo buri munsi batwikaga nibura abantu 100,000. None se Kagame kuko amasomo yatanga nayaha ahubwo ko wasubira mu bye wa mugani wa mugabo ngo ntakarakorwa. Ntabwo ari byo gusa wasubira mu bintu bya Kagame. Abantu bakoranye nawe bose bavuga ko Kagame ari umwicanyi. Nose witwa Louise Ruyenzi yaravuze ati Kagame ngewe nari kumwe nawe naramurindaga, twagiye imuhura ajya mu isoko, ajya hejuru y'ikamyo iriho imbunda, ararasa isoko ryose araryararika. Ibyo nigeze kubibona. Inyandiko ya Ruyenzi murayibona, ni témoignage de Louise Ruyenzi, Kagame responsable de l'attentat contre l'avion de Habyarimana. Ariko Ruyenzi aravuga iki? Yageze ku bugome bwa Kagame aravuga ati Kagame peut passer tout témoin sans sourire. Ati Kagame ashobora kumara ukwezi kose azasetse, il n'est pas une personne et bat au hasard. Aragenda nta numwe atinya, arakubita abantu bose. Ngo c'est une personne sanguinaire, n'umuntu mbese umuntu yavuga ko hari abavuga ngo ni kinywa amaraso sanguinaire, n'umuntu ukunda amaraso. Ngo quand j'ai travaillé avec lui, il rentrait très tôt le matin pour visiter ces endroits
des endroits de détention de DMI et autrefois pour diriger le massacre. Avuga ati mu gitondo karekarira byuko akajya kureba abantu aho DMI yabafungiye ndetse rimwe na rimwe akavuga ati uyu mwicu mwari kumwica. Ngo je me souviens qu'une fois dans le Muhura alors que nous combattions pour prendre Kigali, ati turi Muhura tugenda turwana tugi Kigali, il est allé personnellement avec un 12,7 mm AAC anti-métier d'air, ni ukuvuga imbunda ya indi irasa, hanyuma monté sur une jeep de son escorte. Ati imbunda yari ku jeep mu bamurindaga, a tiré sur une foule paisible de paysans rassemblés sur le marché. Ati arasa abaturage bari mu isoko ntacyo bamutwaye. Ngo c'était en 94 hari muri 1994. Il a alors commandé à ses soldats d'utiliser toutes les armes disponibles pour anéantir le marché. Avuga ati yabwiye abasirikare bose kugira ngo isoko baryararike. Ngo c'est attristant de voir un chef ironique et riant participer ainsi au massacre de personnes dans un marché. Urumva yararitse isoko ryose. Uyu ni Ruyenzi yaramurindaga. Ruyenzi yari mu bantu barindaga Kagame, nabwiye ko Ruyenzi ngubu yahunze abo mu Bufaransa. Ubundi bugome bwa Kagame tubona muri nyandiko ya Alphonse Furuma, nkunda kwibabwira ahantu harana avuga ati from the time Arusha Peace Agreement, avuga ati kuva amasezerano ya Arusha yabaho kugera muri 1996, aravuga ati wakoze politique igambiriwe yo gukoresha uburyo bwose kugira ngo ugabanye abahutu bo mu Mutara, Kibungo na Bugesera. Akavuga ati aho hantu warabisha abantu bamaramo kugira ngo utuzeho abantu bavaga i Bugande, Tanzania na Burundi. Avuga ati imiryango ya FPR y'abantu ba FPR bategeka FPR nibo bagiye batura aho hantu. Ibi ngibi iyi nyandiko ya Furuma nabo ba muri Amerika, Major Furuma aba muri Amerika, nta kivuga cyane ariko yarabyanditse. Ibi ngibi ibaruwa ye ni ibaruwa yandikiye Kagame, ni ibaruwa yanditse kuri 23 z'ukwa mbere mu 2001, ibaruwa ifunguye yandikiye Paul Kagame, murabibona open letter. Amateka rero azabaza Kagame ibintu byinshi, niyo mpamvu iyo ashaka kubigereka ku bandi ni ukwitonda kuko ntabwo ari uko ari ibimenyetso bibuze. Umuntu atagiye na kure twavuga Kibeho Kagame yategetse bari bayibingira n'abandi bicaye abantu 10,000, abana, abagore, abasaza. Igitabo kivuga kirahari, naberetse igitabo cy'uyu mugabo muri Australia, yari umuganga hariya mu nkambi za Kibeho. Yabivuga biteye ubwoba, aravuga ati nabonye ko FPR ari ibikoko atari abantu rwose. Ntabwo ari gusa umuntu yavuga muri impunzi zo muri Kongo yaragiye ajyana amabomba, ajyana za burenda, ajyana ibisaza, ajyana ibiki, arazararika zose. Ari umugabo witwa Reed Brody yari membre de la communauté internationale de juristes. Kuvuga ko abamwishyira hamwe y'abanyamategeko. Uyu mugabo yagiye tingitingi. Radio France Internationale yamubajije ibyerekeranye no kwica tingitingi, yarahari ariko murabona ko aravuga ati massacre de tingitingi. Ni Radio France Internationale muri 1997. Reed Brody témoigne. Aravuga iki? Aravuga ko c'est un crime de masse qui est passé sous silence depuis 20 ans. Hashize imyaka 20 ibintu nta wabivuze. Selon Médecins Sans Frontières, quelques 190 000 réfugiés hutu rwandais ont été massacrés. Icyo gihe bishe abahutu 190. Uyu ni Kagame. Ntabwo twakwirwa tujya muri byinshi. Rapport mapping irabivuga neza, ariko murabona nk'uyu nguyu ni umutemwa muri massacre za tingitingi yarahari. Ibyo byose kandi ni Kagame. Tingitingi ni Kagame. None se koko tubivuge tubisubiremo, ninde ugomba kuvuga ngo wowe nguvuka mu bicanyi? Ahubwo we ni n'umwicanyi, uretse ko na ya miryango ye naberetse ko avuka mu bicanyi, ariko nawe n'umwicanyi ruharwa. Ruyenzi aravuga buriya bwicanyi bw'Imuhura,
foroma akavuga ati za Mutara za Bugesera yarahayogoje atuza bene wabo. Ntabwo twavuga ibi byose Byumba yarabamaze atanga amategeko stade y'Ibyumba bakayuzuza muri 1994 bakayica. Icyo gihe haye itegeko Dani Munyuza abantu buzuye stade y'Ibyumba bose barabica. Mu gitabo cya Ruzibiza nkunda kukibereka n'igitabo cy'ingenzi muzagisome nuko ariko kuri Amazon cyaboneka l'histoire secrète. Aravuga ati Kagame yujuje stade y'Ibyumba abantu barashira nyine ahitegeko Dani Munyuza ngo babice. Avuga mu bintu byinshi Kagame aho yagiye atanga amategeko yo kwica abantu. Umuntu yavuga n'abari abasenyeri b'Ikabgayi ejo ni mu kwezi kwa gatandatu twari tubivuga. Ibingerera amaje ati se ko mbona harimo n'abatutsi ndati fagiya wote ndati bice bose. Hari n'umupadiri sinzi rero iriya ngengabitekerezo ya Kagame ko bizagenda kuko muribuka ko ahora yivuga kandi burya Kagame hari igihe yavuze ati ngewe ibyo nkora ndabivuga mbanza nabivuga. Muribuka ari hariya muri Unity Club ko yavuze ati mwabana baho tumwe shamwe se mufite ingengabitekerezo y'abaso. Nibyo arashaka kugereka no kuri Ingabire ngo avuga ko mu genocide. Muzi ko yavuze ngo bana babutuze nibasaba imbabazi ngo kubera ibyaha base bakoze. Icyaha ni gatuzi. Nose Kagame uretse bira byaha bye ibyasese nabyo bazabimubaza ko tumaze kwerekana ko ari we wicishije uriya Augustin Secyugu. Murumva ibyaha bye ni byinshi. Iby'ababyeyi be nabyo birahari kuko se biragaragara ko yicanye. None se simbizi nibyo navuze nti ibyaha byashaka kugereka ku bandi. Ntabwo ari byo gusa kuko uretse bya Unity Club burya no yigeze no kuvuga aho umunyamakuru wa Jeune Afrique biriya bintu urabisubiramo aho umunyamakuru wa Jeune Afrique yigeze kumubwira ati bamubwira batari ko abana b'abahutu ati ntabwo wabamenya ati abana bavukiye kwishyiga bumva ideologie génocidaire ati nta kuntu baba ari bazima nabo bafite ideologie génocidaire. Murumva nyine ni ibintu muri ngengabitekerezo yindi yo mu rwego rwo hejuru. Ubu ngubu niyagereka ku bantu ariko ni wifite wa mbere maze kubibereka ko mu mutwe niyo yuzuyemo. None nyuma y'imyaka 30 aracyabyerekana ako kagore ariko wabona umudamu ngo nakagore birenze ukwemera ngo ni kagufi ngo bitwa Ingabire yavuze ati ntabwo umuntu afite uko Imana yamuremye kandi koko nibyo simbizi ni ibi bintu byakomeje nabitekerejeho ndavuga nti reka ngire icyo mbivuga kuko birenze ukwemera. Ibi ngibi ariko bijya muri wa mugambi nababwe w'imyaka 5 uvuga nti Kagame sinzi niba azayirangiza kuko urabona biriya bintu ntabwo umuntu yabatekanye ngo avuge ibintu nka biriya. Reka ndekeraho ngaho mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.